mare n'ibimenyetso ni kiye ki urabona uyu mukobwa Kina Music zanye araza gutanga iki suni tumwizere ko nawe imihanda ya Kigali giye kumumenya Zuba Reyi ni umuhanzikazi ukiri muto cyane uniga mu ishuri ry'u Rwanda ry'umuziki buriya rira shuri ni ry'igihugu ry'umuziki ryo kunyunda ariko rikaba riri muhanga sinimpamvu tugikoresha kunyunda kandi riri muhanga iryo zina ryafasha ariko ubundi nyine bakabagerageza na harayi muhanga agafata rero akaba yiga umuziki kunyundo ahura na Clema murabizi ko yajyaga ajya gutanga amasomo hariya ya production kuri rira shuri ry'umuhanga ari umu professeur visiteur cyangwa se wa muntu wigisha ariko atari permanent ari ibiraka amaze yigera nasezi ubu ntago abantu barabizi Clema ntago akijya kwigisha amasomo ku nyundo yarasezeye we na Iguri mu bantu barasezeye n'uwitwa Preston Music wagiye kujya kwigisha muri Canada mu ishuri ryaho ry'imiziki basezeye ari batatu niho bahuriye rero n'uyu nguyu Reyi Zuba abona ko ari umuhanzikazi byanze ko nzakora mu ngato utanoreza n'umubona ntabwo nakaki muvuze umuziki ari muri business z'abantu bakuru ari mu PhD ari mu bikorwa by'abantu babarigendo nako atakiri muri zihatana z'amahita afite ahita ahubwo hari ibindi ahugiyemo kubaka no kubaka urwo rugo no kwita ku bana bivuze ko Kina Music ntabwo ari kiri muri muvuzo ku isoko wabonaga neri ngabo wenyine ariko nawe ukabona ko ntaga amaboko yahagije akeneye undi mu backup undi muntu ushobora kuba yaza mu mahiti bagacuruza bakigona mu bitaramo by'imbere mu gihugu bakabona akazi bakaba tubona mu buhanzi nyine bameze neza uyu muhanzikazi rero icyo mubonaho nuko mbona ko byanze bikunze nk'umuntu wize umuziki hariya ikitwa music business akaba ari umuvokaliste mwiza akaba ari umwe mu bahanzikazi baje basanga ikibuga cy'umuziki mu Rwanda mu bakobwa gisa nkaho kirangaye dufitemo bwiza dufitemo Marine Sano dufitemo Marina wagiye kurwana no kwibagisha ariko ubona ko atakiri mihatana ry'umuziki urabona hari ibindi ahugiyemo bitewe nuko adafite consistency nta bushobozi bw'abantu nta management yari rwariza yagize ibibazo ku ubona ko bamuciyeho ikibuga cy'umutsi mu Rwanda gisa nkaho kirimo ubusa kuri jari y'abakobwa ntabwo bizamurushya kuko arimo meza arimo uko y'abanyamafaranga arimo uko y'abantu bazi gukora n'itangazamakuru arimo uko y'abantu bazi kurinda amafuti y'amakuru bakagaragaza aho bw'ibyo abanyarwanda bashaka ko babereka bivuze ko uyu nta myaka itatu izashira atamaze kuba yidentifiye ahangana na babwiza n'abari n'isano n'abandi bahanzikazi dufite mu Rwanda ku miyoni n'iminyetso uyu nguyu ntago azagurana cyane ku branding kuko ari mu biganza byiza icyo kinini gusa ni amahiti no kumenya nyine ikibuga cy'umuziki mu Rwanda agahora ama playlist ibyo ntabwo mbibigisha barabizi ahubwo umuziki mwiza uzajya inyama tugasanga barawuzi kuko ushobora kuba ufite amafaranga ufite byose ariko ugakora imisi y'abantu badashaka kumva byagibaho cyane Kina Music anyuzemo ba Christopher anyuramo ba Iguri mu bantu bavuyemo Iguri mu bantu bari hafi kuba yagaragaza ibikorwa bye nyuma y'uko avuye muri Nigeria na Nigeria anyuramo ari ne Gahongayire buriya ari Galave n'umwe mu bahanzi bakora hafi na Clema nubwo biba binyuze muri Mori Entertainment inyuramo Platini na nubu baracyakorana mu buryo bwa mentorship mu buryo bw'umuziki na business inyuramo ba King James inyuramo ba Dyna none urumva niri bimaze imyaka 13 ku isoko ku buryo byoroshye cyane kuba branding umuhanzi kuri umuhanzi kazi ari abantu bende batazi ibindi nababwira kuri we nuko yitwa Soreye nkuko nabigarutseho akaba ari umuhanzi kazi nyine bafite mushya muri Kina Music ndetse akaba yarize amashuri abanza yizi Burundi nyuma yajya kwiga muri Uganda nyuma mu Rwanda yizi ikiciro cy'amashuri yisumbuye ubwo ni Tronkom yasoje hanyuma wabashaka kwiga PCB nk'akaba umuganga ariko wababwira ko ashaka kwiga umuziki mukuru we amufasha kumvisha ababyeyi ko ajya kwiga umuziki bikamubyarira umusaruro bituma ajya kwiga umuziki nyine ku ishuri rya muzika iri ngiri riri mu karere ka Muhanga akurya uze kunyunda mukuru punite buza bigarukaho niko byagenze ubwo nyine Kina Clema ndavuga ko ngafite nyimikoranire n'iri shuri rya muzika ku buryo impano nshya ihavuye umuntu wahigishije yahageze abona umuntu uri talented kumufatira akamuyobora ubundi kintu kigura abantu benshi no gushyira kuri map ibyo bigosha kuba ufite impano ariko kugushyira kuri map ikuyobora none ukabona rebo nk'ingi ifite amafaranga ifite ubushobozi ifite experience imyaka ingana gutyo 16 mu muziki byoroshye cyane kuba waba umuhanzi munini ubwo ibi bisigaye n'amahirwe y'Imana ko nyine uyu mukobwa yitwa Uwase Ilahari Soreye tumuha ikaze nyine muri muzika kuri uruganda nyine rwagutse yakoraga umuziki ku giti cye nyine yirimbira kapera n'izindi zitandukanye ubu ngubu noneho ari kuri map y'umuziki mu Rwanda.